Izitwa gende bute sinzi ko mwebwe muzita cyangwa se jomba naka ushobora no kuzita kurete z'imyumbati bitewe n'uburyo ziba zikoze ndabayikaze mu gikoni cyano nizira ryuha zoro wakuzikora ntabwo zisaba ibintu byinshi wowe icyo usabwa ukurikire isomo kugira ngo wige umenye hanyuma nawe uzazitegure zitegurire umuryango wawe kandi zujuje intungamubiri karibu rero karibu mu gikoni. Turakenera imyumbati iyo bita imyumbati y'imiribwa cyangwa se ya myumbati y'isambu yo guteka kandi ikiri fresh itumye itamaze igihe imyumbati imeze neza cyane turayitonora. Imyumbati rero twamaze kuyitonora dukurikizaho kuyironga ukabona ko ikeye ironga mu mazi ya mbere n'amazi ya kabiri kugira ngo ubone ko ikeye neza. Imyumbati rero tumaze kuyironga neza no kuyitonora turakoresha rape tuyirapira mu gasorori ku ruhande kugira ngo tubone zabwende upe jomba naka ariko abenshi bazita croquette. Turi gutegura croquette z'imyumbati turayirapa rero dukoresheje rape kugeza iyo twifuza ibonetse babona ukuntu bigenda bimera. Hanyuma rero ya myumbati tumaze kuyirapa urabona ko rwose ari umurama mwiza ushatse wavuga uti izi ni inyama zise kuko imyumbati tugiye kuyihindura mu bundi buryo ndashyiramo udupuwaro ntabwo biri gusaba ibintu bigoranye rwose hanyuma twongeremo umunyu izi korokete tugiye gukora nta rusenda dushyiramo kubera ko abana bari buze kuziryaho ariko ari nk'iz'abantu bakuru ikindi kintu bakongeramo ni urusenda kugira ngo ifunguro rize kuba riryoshye cyane kurushaho turavanga kugira ngo wa munyu ukore na ka gatunguru gakore. Iyo umaze rero kuvanga neza ubona byivanze ukurikizaho ugenda ubumba forume ushaka ko za croquette zawe ziza zifite. Hari igihe uba ufite imyumbati ugasanga muri ya myumbati wagira gutyo ukabona kuvamo amazi bisaba ko uyakamura kugira ngo ataza kubamo menshi mu mavuta ariko iyi myumbati twe twakoresheje irumutse ntabwo bidusaba kongera kuyikamura turabumba rero za croquette twifuza bitewe n'ingano ushaka abantu bazi uko mu isoko zigura iyi ngiyi dukoze harimo iy'icumi
abo ni ntoyo zatanu birinda gukora kinini cyane kugira ngo kitaza kunywa amavuta cyangwa se ugasanga gitinze gushya. Nabona ko ni ibintu byoroshye. Ibikoresho se dusabwa onyaruga ari byinshi ni imyumbati n'agatunguru. Ikindi wenda n'agasenda. Twikorera kurokete ziryoshye tuzikoze mu myumbati. Amavuta yahiye rero ugenda uranditamo za kurokete. Urategereza akanya kugira ngo igice cyo hasi kibanze gushye tubone guhindura igice cyo hejuru. Hano rwose ziba zinahumura kubera ka gatunguru. Kroketi rero z'imyumbati bisaba kuziteka akanya. Kumara bizwi imyumbati tuba twayikoresheje ari mibisi, tuziteka akanya kugira ngo zishye. Hano ziba ziri hafi gushya kugira gutyo ukumva ko zanakomeye, ariko harabura gato. Harabura gato kugira ngo tuzarure. Zamaze rero guhindura ibara, kroketi zahiye, turazarura. Una cosa va di sani da cane. Te che ne senti? Ifunguro ryacu rero kurokete z'imyumbati zabonetse. Urabona ko zirasa neza cyane, zifite n'umurisho avoka, zikaryohana na avoka rwose. Kambere kumwe imbere ukuntu ziba zisa. Nuko nguko zirahiye kandi ziba zinaryoshye, ukaryana na avoka. Mboneyeho rero kubashimira mwese, ndabifuriza kugira ubuzima bwiza duherwa n'ibyo mwatetse kandi mwibereye mu rugo nta kibazo na gito rwose, byuzuye intungamubiri. Imyumbati rero tuyibyaje umusaruro, tuyikozemo kurokete ziryoshye cyane. Nawe uzazigerageze wumve ukuntu ziba zimeze, unyandikire muri comment uzambwire uko wasanze biba bimeze. Ibihe byiza kuri mwese. Ese wari witabira umuhango w'ubukwe cyangwa ibindi birori, nyuma y'igihe runaka ugatangira kwibagirwa bimwe mu byabereye muri uwo muhango? Ubu benshi ku isi bamaze kumenya ko bitakiri ngombwa kwicaza umuntu ngo umubarire inkuru y'uko ubukwe bwawe bwagenze, ibirori by'isabukuru, ibirori byo gusoza icyiciro runaka cy'amashuri cyangwa undi muhango ari wo wose wigeze kugushimisha mu buzima bwawe, ahubwo umwereka amashusho n'amafoto y'uko byagenze. Kugira ngo ayo mashusho asobanure ubwiza bw'umuhango wawe, nuko nayo agomba kuba meza, akaba afashwe mu buryo bwiza bugezweho kandi bw'umwuga. Gufata amashusho meza nabyo bikaba umwihariko wa Hoti 250 Media. Tugukorera amashusho meza y'ubukwe ndetse tukanagufasha kuyabika mu buryo bugezweho ku buryo utazigera uhangayikishwa no kuyabura. Kandi ibyo tukabikora ku kiguzi cyo hasi cyane. Dukorera abahanzi ku giti cyabo n'amakorari amashusho meza y'indirimbo zabo ndetse tukabafasha kuzimenyekanisha. Dufotora abageni ndetse tukabakorera filime mbarankuru y'uko ubukwe bwabo bwagenze.
Dukora ibigo bitandukanye n'abantu ku giti cyabo filime documentaire zivuga ku bucuruzi bwabo ndetse tukabafasha kwamamaza ibikorwa byabo. Dukora amashusho ya filime n'ibindi biro bya byo byose umwihariko kaba k'ibiciro biba biri hasi cyane ugeranyije n'abandi ndetse ubwiza bw'ibyo dukora bukaba nta makemwa kuko bikorwa n'ababihuguriwe. Sibyo gusa aho 250 Media ikora kandi kuko dufasha abantu kuzamura imbuga nkoranyambaga zabo zirimo YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, website ndetse n'izindi. Ntutinye kutugana kuko umukiriya ni umwami kandi serivisi nziza twazigize intego. Dukora Kimironko mu izinduro kandi ushobora kuduhamagara kuri telefone ngendanwa arizo 07 78 36 64 85 cyangwa ukaduhamagara kuri 07 84 59 59 22.